ni ukwirinda kujya ahavuzwe icyorezo ubundi ahantu hari icyorezo wirinda kujyayo ariko ntabwo tubifata nk'ibyoroheje ngo tuvuge ngo umuntu wese arabyumva duhora tubyigisha abanyarwanda uyu munsi habonetse noneho n'abarwayi hafi y'umupaka wacu na Repubulika n'igihugu cya Repubulika y'Iharanira Demokarasi ya Congo kuri Goma ni hafi cyane mwese murabizi hari urujya n'uruza icyo tumaze mu minsi 10-15 ishize habonetse umupasiteri wundi yondwara kandi agahita apfa nejo bundi munsi ejo hakaba habonetse undi muntu nanone wanduye iyo ndwara muri uwo mujyi nanone wa Goma nukongera kubwira abanyarwanda ngo nyaboneka kuko mwumvise ko ahantu hari icyorezo mwahagaritse kujyayo ubundi wajyayo ari n'ubundi ubuzima bwanjye burahagwa iyo wakubwiye ngo ahantu hari intambara ntabwo ujya kujya gushaka intambara ukwiye no kubyirinda ushobora kubyirinda cyane cyane ko noneho ntabwo wowe ushyize mu kaga ubuzima bwawe nyine ubushyize mu kaga ubuzima bwawe usanga kuko indwara irandura cyane nk'uko twakomeje kubivuga icyo twigisha abanyarwanda rero kandi tumangira uyu munsi ni uko umuntu adakwiye kujya aho yumvise hari icyorezo ikindi tubibutsa ni uko uko twagiye tubisoma ari wa mupasiteri mwumvise ari uyu muntu w'imyaka 45 wavuye kuri Goma akajya mu gace kamo aho yagiye gufatwa amafaranga ye yakorayo tukuzi umwe amabuye y'agaciro abo bose yagiye bibagendekera bagiye mu duce turimo Ebola bagaruka ntibabivuge bakajya kwivuza mu rugo kandi ibyo bibujijwe ubundi turavuga ngo niba ubonye ikimenyetso cya Ebola menyesha umujyanama w'ubuzima cyangwa uhamagare ku murongo utishyurwa 114 wa Minisiteri y'Ubuzima cyangwa umurongo wa polisi 112 cyangwa umenyesha izindi nzego zikwegereye tukanabwira abanyarwanda ngo nyaboneka wicumbikire umuntu uturutse mu gace karimo icyorezo ubizi niba se unamucumbikiye mu rugo rwawe akagira ikimenyetso wibyihererana wijya guhamagara umujyanama w'ubuzima ngo ndaza avurire mu rugo hamagara baze batware uwo murwayi bamushyire mu kato hanyuma bamupime kuko dufite na laboratwari ibasha gupima ikatubwira ngo yine Ebola cyangwa se Ebola uko byagiye bigenda rero kuri bariya bose baragiye baricecekera bamwe batega amabisi bagendana na bagenzi babo batababwiye bati turarwaye batabwiye utwaye imodoka bati dufite ikibazo naho bageze bakajya kwiseseka niko navuga cyangwa kwihugika mu kavuriro gato cyangwa no mu rugo nabyo byagiye biba muri kiriya gihugu cy'abaturanyi ubwo rero uko wihisha uko utabivuga niko wa muforomaza kukuvura niko agukoraho niko azatikingiye nkuko biteganywa n'amategeko niko nawe ataha mu rugo agakora ku bandi ya matembabuzi kandi umuntu atarana gupima ngo amenye kurwaye ubu ngubu uyu munsi tuvuga wa muntu umwe bavuze wa mugabo umwe w'imyaka 46 wagaragayeho iki cyorezo kuri Goma abantu bamaze kwegeranywa begeranye nawe abo bita contact bageze ku 138 murumva ukuntu umuntu umwe ashobora gutera ikibazo umudugudu wose umurenge wose bivuze ngo abantu twese tugomba kuba amaso ntihagire uduca muri humye ntihagire icyo dusuzugura ntihagire icyo dufata nk'ikintu gisanzwe baba ndi bajyagayo agiye gucuruza urukweto rumwe nabihagarike tubanze turebaho icyorezo kigana urwo rukweto azarucuruze mu Rwanda arurangura handi wa undi wajyaga yagiye gusura abavandimwe abihagarike udasuye umuvandimwe ntacyuba nawe ntacyahomba ukazamusura ari uko umuryango w'abibumbye ishami ryita ku buzima ryavuze ngo icyorezo cyahagaze hose muri Goma cyangwa muri Congo icyo rero nicyo tubasaba cyane ubuvugizi twarabukoze ibimenyetso abanyarwanda barabizi bazi ko dufite amavuriro yiteguye bazi ko dufite abapolisi twahuguye ingabo z'igihugu abajyanama b'ubuzima abakozi bo kwa muganga tumaze no gukingira abantu barenga 300 hari urukingo ruhari runakingira kuko rwagaragaje koko ubushobozi cyane cyane igihe hari icyorezo muri Afurika y'Uburengerazuba cyatumye icyorezo kidakwirakwira natwe rero urwo rukingo twamaze kurutanga twaruhaye abantu bagera ku 300 nk'uko twaye basobanurire ntabwo umuntu wese akwiye gukingirwa dukingira wa muntu dutekereza ngo azajya gutabara igihe habaye ikibazo twarakingiye twizeye ko nyine dufite abo bantu bashobora gutabara dufite n'imiti dufite imiti iri mu mavuriro ishobora kunganira igihe habaye ikibazo dufite ikigo kiri mu rugerero dushobora gushyiramo umurwayi wagaragayeho icyo cyorezo
turiteguye mu byukuri ariko kwitegura kwiza no kuturinda kujya kutuzanira indwara kubera ko impamvu muri kirya gihugu wenda mubona ritinze bakomeza bagaragaraho abandi bashyashya nuko aho iri indwara ituruka bwa mbere aho virusi ituruka ikunda gucumbika ni mu tunyamaswa two mu ishyamba twarabivuze bihagije ni mu nkende mu dusa munyiga ndetse no mu masha inyamaswa zo mu ishyamba mu mico yabo rero barya izo nyama z'inyamaswa ndetse n'izapfuye bakaba bazirya twebwe icyo tubwira abanyarwanda no kuvuga ngo mukomeze umuco wanyu wo kutarya inyama z'inyamaswa zipfishije tuzi ko mu gihugu cyacu mbere yo kujyana inyama ku ibagiro veterineri abanza agapima nicyo twongera guhugurira abanyarwanda kugira ngo atazagira uteshuka kuri uwo muco akaba yazana iyo ndwara icyo tubona rero nuko ubundi iyo ndwara ntikwiye kwinjira mu gihugu cyacu itazanywe n'umuntu wagiye kuyishakira abo nibo tubwira rwose ngo nyaboneka muramenye cyangwa se baba ndi bakiriye abaturanyi bakabacumbikira ntibatanga amakuru numva ubwo nibwo butumwa bukomeye ikindi wenda abantu bibaza hari abantu ku mipaka bapima kugeza igihe imipaka irangirije akazi kayo dufite abantu bafite ibikoresho bapima umuriro kuko umuriro nicyo kimenyetso cya mbere cyiza abo bantu barahari barahuguwe turimo no kongera umubare uko bikomera hariya niko natwe twongera imbaraga abo bantu barahari bahora bapima bakara bafite umuriro bakamenya icyo gukora ariko tuzi ko hari n'abakora za magendo tuzi ko hari abantu bakora za magendo bagaca imipaka itazwi bakagerageza guca muri humye inzego z'umutekano abo ngabo noneho nta nubwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo ni magendo ngo ni forode n'umutekano w'igihugu abo ngabo ingamba zabo zirahari zikomeye zidasubira inyuma turabwira buri muntu wese utekereza ko ashobora guca inzira itazwi ko bizamugiraho ingaruka zikomeye kuko ntawakwemera ko baduca muri humye ntawakwemera ko umuntu agenda agakora ibyo akora aho agiye bitari na ngombwa akagaruka noneho kuza gushyira mu kaga ubuzima bw'abanyarwanda numvaga ari ibyo ngibyo navuga nta ebola iri mu gihugu cyacu nta murwayi uragaragaraho ebola umupaka urafunguye ariko se buri munyarwanda wese urajya gukora ikizi ko hari icyorezo ni iki ujya gukora utakora mu kwezi kumwe mu mezi abiri abantu bamaze kubonaho ibintu bigana kandi se niba ugiye uragaruka witwaye ute urifata ute hariye ese uragenda ureke gusuhuza abantu ese ibyo bikapu ugenda ufatanyije na bagenzi bawe bo muri kiriya gihugu uza amatembabuzi ariho uko angana abantu ushuhuje uzibiriwe bate uzibahuye n'abameze bati icyo tubwira abanyarwanda ni ukuvuga ngo muhagarike kujya ahari icyorezo mwe gushyira ubuzima bwanyu mu kaga ariko mwe no gushyira ubuzima bw'abanyarwanda mu kaga muri rusange kuko ntabwo icyorezo kirimo kugabanuka hari hakurya ahubwo kuri goma hatangiye ari umuntu umwe bucya babaye babiri ubu babaye batatu muri rusange ariko iyo tuvuze batatu bivuga ngo hari babandi ijana na mirongo ingahe noneho bari mu kato bategereje iminsi 21 ngo basuzumwe turebe ko bagaragaza ibimenyetso niba bigaragaza batangire babone imiti ubu barimo barabakingira nibyo ni ikintu cyiza ariko nk'uwakubaza tejo wahuye n'abantu bangahe wahaye ikiganza abantu bangahe ntabwo wabasha kubivuga ibyo rero bitugaragarize ko na wa wundi tuvuga ngo muri report twabonye yahuye n'abantu 30 nabo bahura n'abandi 30 giteranyo cy'ijana 38 uwo mubare ntabwo twizeye ko ariwo niyo mpamvu tugomba kuba maso iyi ndwara ntabwo iri mu muyaga ngo tuvuge ngo ntabwo tuyihungira iyi ndwara aho kuyihungira harahari ni ukuguma hamwe tukirinda kujya aho iri kubirangiza byose ni ukuvuga ngo nta mupaka ufunze n'uyu mwanya ugiye urasanga abaturage bambuka icyo tukivuge nta mupaka ufunze ndumva imvaho nshya ari cyo yari yabajije ati umupaka urafunze ntabwo ufunze kubyerekeye kuvuga ngo twavuze ngo bamwe bavuze ngo umupaka urafunze abandi bati ntufunze meya ati twabujije abaturage ubutumwa bw'ingenzi ni uko n'ubundi iyo hari icyorezo tumaze n'iminsi twumva n'ibindi bihuha byinshi mu Rwanda se haba habaye umuntu ufite ebola ibyo tukabyumva mwana nabyumvise ubushize hari itangazo ryavuye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda bavuga ko umuntu wapfuye aguye Uganda yaba yarageze ku butaka bw'u Rwanda kandi nyamara nta byabaye bwakiye nabo bivuguruza barandika barasinya basinyana n'ushinzwe umuryango w'abibumbye ishami ryita ku buzima muri Uganda bavuga ko uwo muntu atigeze atakandagira ku butaka bw'u Rwanda
amakuru rero yageze ku bantu atangazwa kwinshi ariko icyo dushaka kubabwira hano nuko nta mupaka ufunzwe nta mupaka wafunzwe icyabaye nkuko meya w'urubavu yabivuze twigishije abantu kandi turakomeza no kubigisha turabigisha mu midugudu ariko turabasanga no ku mupaka turanakomeza n'ejo muzatubona muzabona abakozi bo mu bitaro bya Rubavu muzabona meya muzabona abayobozi b'inzego z'ibanze muzabona polisi babwira abantu ngo nyaboneka mwijyayo sibyo nyaboneka mwikwambuka umurongo w'abantu babaye muremure abantu bakerero nibyo koko byabaye ariko ikigendero no kubabwira ngo tubishoboye twababwira ngo rwose ntihagire uwongera kwambuka tasa abantu barabaho bate ntabwo ntekereza ko kuba habaye gukererwa kuriya biza gutuma twibaza ikibazo ngo abantu baraho bate abacuruzaga bakomeza abacuruze ariko bamenye ko inama twabagira ubundi ari ukuvuga ngo nimushaka ubundi buryo mucuruza ubundi buryo burahari wa wundi nahoze mvuga ujya gucuru ejo hari umugabo wahindukiye ava mu gihugu cy'abaturanyi ahindukira afite umuriro buriya tubona cases nyinshi nk'izo yaje afite umuriro turamupima dusanga nta ebola afite ariko tukamubaza tuti wari wagiye gukora iki akatubwira ati nari nagiye kurangura inkweto zingahe inkweto eshanu imiguru itanu y'inkweto ntabwo ikwiye kugushyira mu kaga ngo ushyire mu gihugu cyose mu kaga turagira ngo abanyarwanda bose bumve umutima nama wabo bumve inama tubagira kuvuga ngo abantu bakubwiye ngo hari icyorezo ugiye gusura umuntu gusa byo kumusura ugiye gucuruza ikiro kimwe cy'icyo ari cyo cyose aho ngaho umuntu agomba kubanza gutekereza akareba inyungu bimufitiye ariko n'ibyo agashobora kuzana nta mupaka ufunze rero niba byumvikanye nabi guhera mu gitondo uyu munsi namwe mudufashe mutanga amakuru y'ukuri ayo tubahaye umunsi niyo y'ukuri ikindi kandi nuko kugira ngo umupaka ufungwe hari urwego rubyandika rukabisinyira urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka rukavuga ngo uyu munsi umupaka urafunze guhera isaha iyi niyo kugeriye mwagiye mubibona hari igihe imipaka bafungaga amasaha noneho bigezaho kuvuga ngo igihugu gifashe icyemezo cyo gufunga umupaka ntabwo ari ukunga uko byatangazwa hari urwego rwabitangaza nta mupaka ufunze rero kugeza ubu ariko turakomeza kureba turakomeza gukurikira turakomeza kuganira na bagenzi bacu bo mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'ubuyobozi bwa WHO OMS turakomeza kubireba uko bigenda ubwo ni twebwe n'ubundi buyobozi n'izindi nzego dushobora gufata icyemezo runaka ariko kugeza ubu nta mupaka ufunze nta muntu ukwiye kwibaza rero ngo abantu baraza kubaho bate icyo babajije bati uyu munsi minisiteri y'ubuzima yavuga ngo nta muntu ufite ebola muri iki gihugu kubera la période d'incubation de 2 à 21 jours on n'a aucun cas d'ebola sur le territoire national il n'y a aucun cas d'ebola et on a la capacité au niveau de nos laboratoires de faire des analyses et de confirmer s'il y a un cas d'Ebola en se basant sur les symptômes cliniques. On a des gens qui ont des symptômes cliniques. Le palu, on peut faire de la fièvre à cause du palu, comme je l'ai dit. Les symptômes cliniques d'Ebola sont similaires à beaucoup d'autres pathologies, à beaucoup d'autres maladies. C'est pour cela qu'on doit rester vigilant, ne pas négliger. Continuer à rester vigilant en collaboration avec toutes les instances, surtout le local government, les instances de base, les animateurs de santé communautaire, les agents des hôpitaux qui sont formés pour ça, pour détecter les signes, les symptômes qui sont similaires dans le cas d'Ebola ou dans d'autres pathologies. Mais c'est le labo qui confirme. Jusqu'à présent, il n'y a aucune confirmation d'aucun cas d'Ebola sur le territoire national. C'est pour ça qu'on le dit on l'affirme fermement, de façon ferme. On n'a encore eu aucun cas d'Ebola et on continue à travailler dur, à collaborer avec toutes les institutions pour justement éviter qu'on ait un cas importé d'Ebola. Parce que si on a un cas, ça va être importé. Donc ça revient au Rwanda, au Rwandais. Ça revient à nos visiteurs, mais surtout à nous, les Rwandais, d'éviter d'importer les cas d'Ebola. Je pense qu'on a répondu. Oui, abanyura mu Japanya wambajije ngo icyo navuze ndumva wambajije icyuze. Iyo umuntu banamutekerejeho guhungabanya umutekano w'igihugu ikimubahura kizi nawe
ni ibihano byihanukiriye kuko ubusugire bw'igihugu ni ikintu twese tugomba guharanira ntabwo unyura mu nje yapanye ubu ngubu tuvuga ngo yaba yagiye gucuruza ka forode gusa noneho araza gukekwaho ko yagiye kuzana icyorezo no kuvuga rwose araza kubihanirwa bikurikije amategeko agenga igihugu cyacu kandi ni ibihano byihanukiriye murabizi ko ubusugire bw'igihugu cyacu ni don't touch nk'uko umukuru w'igihugu ahora abivuga aho ngaho nta kurujenje kapuza kubamo ntabwo biri bwitwe magendo gusa haba ku munyarwanda haba no ku wundi utari umunyarwanda wagerageza kwinjira aciye mu nzira zitazwi ashaka kwihisha babandi bapima ashaka kwihisha ubugenzuzi bukorwa icyo cyahabwo kirahanwa n'amategeko kandi twihamukiriye